Muhaye kaze nanone kuri Bansi Drive TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote w'impuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima ukuntu mukomeza kudutera inkunga. Turakomeje mu cyigisho cyiza cy'ubuzima babantu twatanyanye gahunda yo gukorana umurava tugatera imbere iki cyigisho kira bareba. Nimba ubuzima bawe butakunejeje. Iki cyigisho kira kureba. Tugiye kurebera hamwe ibintu bitatu byagukiza ubunebwe. Byagufasha kurangiza imishinga wiyemeje utajya urangiza. Bivuze rero ngo iyo mishinga watangiye yakabaye irimo kukubyarira inyungu. Rero hari impamvu utajya uyirangiza. Nukubera ubunebwe. Nukubera yuko witoje kuvuga ngo ejo nzabikora ejo. Uyu munsi yubyutse ukavuga uti ndakora ibi nibi. Ntabyo ukora nago ukore ibyo wapanze. Ahubwo uravuga uti ejo. Ndetse no mu kazi gasanzwe abakozi bafite imirimo isanzwe hari igihe abafite gahunda yo gukora ikintu uyu munsi akavuga ati reka mbe ndetse nzagikora ejo hagira ejo ugasanga ukwezi barimo baramusaba raporo nta kintu arakora rero ibingibi ni umwuka w'ubunebwe rwose ndi gusaba kugira ngo buri muntu wese unyumva uyu mwuka w'ubunebwe utsindwe mu izina rya Yesu abantu benshi bananirwa gutera imbere bitewe n'uyu mwuka mubi w'ubunebwe umwuka w'ubunebwe ntabwo ari ukuvuga ngo wenda uri umuntu ubyuka wicaye oya ahubwo ufite ibintu byo gukora buri munsi ariko nta gukora ibyo wakagombye ukora nta gukora ibintu ku rugero wifuza kubikoramo kubera yuko ibintu byinshi ntabwo ubikora ngo bitangire ngo bisoze uratangira ugaparika ejo ugatangira umushinga ukawuparika ejo gutyo ubundi ukavuga ati nzabikora ejo mu kubyuka mu gitondo ukiganya bitese nshaka kubyuka rero niyo mpamvu nayo rivuga ngo wa munyabute we sanga ikimonyo. Tugiye rero kwifashisha igitangazamakuru cya Rob Dyer cyo kwa 24 z'ukwa 2020. Ni ibintu nagiye nigamo byamfashije bituma rwose discipline ngenda nyigerageza. Bivuze ngo mu myaka 5 twihaye yo kuba harano tugeze. Byanze bikunze ibi bintu nubikoresha hari ahantu bizagufasha kugera. Rero nshuti zanjye kwindabiruta kwivuza. Ikintu cya mbere ugomba guha agaciro ni ukutemerera ubwonko bwawe kukubuza gutangira mu gitondo ubyutse ukumva ijwi rikubwiye ngo yorose uramenye iryo jwi ntugomba kuryemerera ahubwo ikureho uburingiti cyangwa amashuka cyangwa amakuvureri ukuryamye sinkuzi usohoke va mu buriri ugende Numara kugenda uve mu cyumba nibujya muri salon nibujya hanze nibujya kuri toilette sinza ahantu ujya ariko byuka noneho numara kugenda ukumva ibitotsi bikina kurimo karaba mu maso cyangwa se mo kimwe usimbuka inshuro 10-15 biragenda bituma imbaraga zo gusubira mu buriri zikuvamo noneho nurangiza ibyo bintu nugaruka mu cyumba ikintu cyakabiri ugomba gukora nuguhita usasa Nuguhita ukuraho bya bintu byose ukabizinga ukabikuraho neza uburiri ukabutunganya neza nubwo waba udahise usasa ariko kora ikintu kikwereka neza yuko kibwira ubwonko yuko utari busubire kuryama dufite amategeko yuko ngo kugira ngo usase neza ugomba kubanza ugakuraho amashuka ugakuraho ibyo wiyorosa rwose kuryo umwuka rwose ujya mu buriri neza ibyo bintu wabikora ntibyarenza n'iminota 5 No, ahubwo wongere ugire gute usase uburiri. Yumaze gusasa uburiri, ubwonko buhita bubwirwa neza yuko udasubiramo. Rero wongere utangire. Utangira ikintu cyaricyo cyose. Icyo utangiye ugikore ugisoze. Niba wavuze ngo urakora iminota 5 ya sport, ukore iyo minota 5 sport uyikore. Nimba wavuze ngo ugiye gukora meditation, ugiye gusoma, ibyo wiyemeje gusoma ubisome ubirangize. Ibintu byose wiyemeje akantu kose watangiye itoze kugasoza. Niba uvuze utingiye ukora breakfast cyangwa se igaburo rya mu gitondo ugiye kuritegura. Ritegure urisoze. Nutangira kurifata ubisoze urangize. Ufate ibyo wakoresheje byose ubitunganye. Ubwo ndabwira abantu bese bibanda ababa mu mago nabwo abategura ameza mugomba gutegura ameza abantu bakafata icyo kurya niba gihari niba kidahari ukanywa amazi it's okay
ukanywa amazi ashyushye cyangwa se yakazuyazi ibintu byose ukavuga uti ibintu buri munsi niba ugiye mu kazi ukavuga uti iki kintu ndagitangiye uramenye ugihaguruka ari uko ugishoje ibintu byose niwitoza utuntu duto dutoya kudukoruka dusoza bivuze ko no mu mishinga wiyemeje buriya bibasha kugufasha umukozi ufite akazi kukwezi ubasha no kugira ibindi bintu byawe ukora ninjoro bibasha kukongerera amafaranga kubera yuko uyu munsi buzima turimo buragoye nago umushahara wonyine uhagije niyo mpamvu umuntu agomba kugira utuntu twinshi hirya no hino tubasha kuzana udufaranga niyo twabari dukeya bikavuga rero ngo nimba wakoze akazi kawe neza kumanuka ba wanagapfundikiye ninjoro ntabwo uri butahe ufite ibintu ujya kusoreza mu rugo ahubwo urabisiga ku kazi mu rugo urebe ibindi bintu ukora nanone byabasha kukwinjiriza urebe iminota cyangwa amasaha upfusha ubusa tuti zanjye tuzirikane neza yuko abantu bose uyu munsi bafite amasaha 28 ariko bamwe baratera imbere abandi bagatera inyuma bitewe n'uburyo kibakoresha igihe cyabo rero ibintu nuko bya agaciro imenyereze gutangira kandi noneho buri munsi ikintu watangiye ugisoze ntuzajye ucikiza ikintu cyari cyo cyose nimba uri umwanditsi ukavuga uti ndi umwanditsi w'ibitabo buri munsi nzaya nandika page imwe buri munsi ubuze ngo wanditse page imwe nimba wavuze ngo urakora sport ukavuga uti ndayikora ube uzi ko ibintu byose wihaye gukora uwo munsi wabikoze kandi wabishoje ikindi kintu cyanyuma itoze gukora ibirenze byo wapanze gukora uwo munsi kwabonye neza iko ikintu cyambe gituma abantu batera imbere ni no kugira gahunda za buri munsi gahunda ya buri munsi uko wayiteguye renzaho nimba bavuze ti uyu munsi ndakora task 5 cyangwa 6 cyangwa ndakora ibintu 5 cyangwa 6 uramenye renzaho akantu gatoya kuko nibyo bituma uzagira ku ntego mu buryo bukoroheje nimba bavuze ti ndakora sport iminota 5 ko 6 niba wavuze uti ndandika page imwe ko rimwe n'igice nimba wavuze uti ndakora raporo yo ku kazi page 6 kora enye buri munsi n'ugukora ibi bintu bizatuma imishinga ikomeye cyane umunsi yaje uzaba ufite imbaraga zo kuyikora kandi ukayisoza rero nshuti zanjye niba uzi neza yuko ibintu byose ubikora ntubisoze umwaka umwe ugashinda ukaza utasoza ntahantu uzagera ubuyo munsi ubuzima ubayeho ni igisubizo cy'amahitamo yawe ugira uko ucunga igihe cyawe uko ucunga gahunda za buri munsi uko ugenda ugira ubunebwe ubunebwe aho uva bukagera kugira umwuka wo kuvuga ngo nzabikorejo ejo bikabejo byanze bikunze bituma ntanu ugera mu buzima niyo mpamvu rero nimba twariyemeje gufata imyaka 5 tukagira ahantu tugera ni ngombwa yuko niki kintu tukitoza gukora ibintu byose tukabikora neza nongere nsubiremo ibintu bitatu ukeneye bikutsindira ubunebwe bigatuma urangiza ibintu byose byakunaniye kurangiza icya mbere ni uko kuva ubyutse mu gitondo utemerera ubwonko bugusubiza mu buriri ijwi rikubwira ngo ryama ugomba kurijya gute kurireka nturi hagaciro ahubwo byuke icya kabiri ni uko utangira ibintu byose utuntu duto duto twose utangira buri munsi iga kutusoza icya gatatu nuko ku bintu wavuze kuri bukore uwo munsi igakurenzaho gatoya kugira ngo ibi bintu ubikore neza rwose ibintu nubikora bihe ukwezi kumwe mu kwezi kumwe ibi bintu nubikora urambwira ahantu ibintu ubugeze hari abantu bagira amasurimenage kubera mu kazi badakora akazi uko bakagomba kugakora ugasanga ukwezi kurashize rwose n'amanota bafite guko ibintu byose nibajya babikora ahubwo uzasanga igihe cyawe gipfubusa mu kwiyicarira gusa reba amasaha uba wicaye nta kintu urimo gukora urimo kuryongora gusa urimo kwayura urimo gukora ibintu bitarimo kukwinjiriza umuhanga umwe yaravuze ngo kugira ngo ugira ahantu ugera nuko amasaha 4 kugira saa 4 za mu gitondo nibura mu bintu ugomba gukora banza ukora ibintu bikwinjiriza amafaranga uwo munsi nibura bibiri bikwinjiriza amafaranga uwe wabikoze nibwo uzagira ku iterambere rirambye ese akikira ushobora kwambwira mu byo ntavuze yakiye muri comments niba ushya kwica no kula like kula subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe ibyiciro kwara namwe kuko nange dohote wimuhwe naho ubutaha muri video ikurikira bye.